Umva mwana wanjye, uku ndeba uku, ubu izuba ryarashe ndora. Rero mwana wanjye, baca umugani mu Kinyarwanda ngo akari mu rugo ntuseka, kandi ngo nyoko bukwe arasuruka aryumaho. Mwana wanjye rero ndacyakubwira, ngeze ku bana rero, abana ni abahanga, bahanga isi ikareka guhangayika, bahangamura n'ibiyihungabanya, ikaruhuka igahumeka amahoro, bahanga n'indi itagira icyasha, bahanga tugahimbarwa, bahanga ubushake mu bahanga ubushake mu bashidikanya mwabana mwe, babereka ko kuba inyenyeri ku isi bidasaba imyaka agahumbure, bigomba umugambi utagamburuzwa. Abana ni imbuto z'amahoro zitajya zihundura, uhoraho iteka. Abana mukwira impundu, abana muhorana impundu. Umva dore ryarashe ndora mwabana mwe. Mwana wanjye rero ndacyakubwira, uvukana ishyiga ukarishyigikira wiga, akari ku mutima ka mutimbuzi, umutindi yangu wa nyina, ariko ngo akarenze umunwa karukihamagara. Dore ryarashe ndora mwana wanjye. Mwana wanjye rero icyo reka nkureke maze mpende ku rubavu, ariko rero burya ibyo nkubwira ujya ubyumva, kuko akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure, ariko kandi ngo amenyo asekera inka ni nayo ayirya. Dore nagiye amahanga menshi, ariko burya ngo amazi aracuka ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Ariko rero burya ngo umwanzi ukwanga arakamara iminsi, naho agati kazateza umugabo ibyago akanera agakubiranya, ariko burya ngo akumiro ni igicuma naho akeso bakoramo. Cyoramuka mwana wanje, cyangwa wirirwe bitewe n'igihugu urimo. Mwana wanjye rero twari tukiganira, ariko dore njyewe ndarenga uhinguka, ariko rero icyo nakubwira, dore umaze kuba umusore, ariko ibihe uri kujyamo bizaguhitiramo abo muzahura, hanyuma umutima wawe uzaguhitiramo abo muzahuza, hanyuma imyitwarire uzagira izakugenera Abo muzakomana ibihe uzaba uri hano kuri iyi si. Mwana wanjye, dore ryarashe, ndora uzaba umugabo, uzaba umugabo, yewe nawe mukobwa kandi nkumi, mwese muzagira amahoro kandi mwitware neza. Imbere hanyu hazagenwa n'imyitwarire yanyu. Dore ryarashe, ndora abana banjye, ibyo mbabwira ni inararibonye. Mwana wanjye rero, twaraye tuganiriye, nuko ngucira imigani itatu, aho nagiraga nti agapfa kaburiwe n'impongo, kandi ngo akebo kajya iwa mugarura, nanone ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Mwana wanjye rero, icyo nashakaga kuvuga, uwa mbere ni ukuvuga ngo jya witondera impuruza. Uwa kabiri, ushaka gukora ibyiza nawe abanza gukora, ushaka kuzabona ibyiza nawe abanza gukora ibyiza. Naho uwa gatatu, ujya gufasha burya ahera ku bamwegereye. Mwana wanjye rero, buriya byarashe ndora, niyo mpamvu hari igihe nkubwira imigani ntiwumve icyo bisobanuye, ariko jya umbaza nta kibazo ngo usobanurire. Cyo gira impagarike n'ubugingo, mwana wanjye. Ndacyakumva mwana wanjye, mbaguteze amatwi, nubwo intege zincika ariko ndajya ngerageza kugusubiza. None se mwana wanjye, gukomeza kumbaza ngo imigani ngucira ntabwo wumva, ubwo bizahereza hehe? Wenda nakubwiye ngo inkoni y'umwambi ntibura icyo ikoma, kandi ngo akaryoshye karimara. Mwana wanjye rero, icyo bivuze, uwa mbere ni ukuvuga ngo jya wirinda amahane. Uwa kabiri, jya wicisha bugufi kandi wigomwe ufasha abandi. Nicyo bisobanuye mwana wanjye, kandi ikibazo uratugira rwose utumbaza, toreka mpenge ku rubavu maze ugire impagarike n'ubugingo. Mwana wanjye rero, dore uherutse kuntumira mu bukwe, ariko nk'uko wabibonye ubwo wansuraga, mwana wanjye, wabonye ko mfite intege nkeya z'ubusaza. Urabona ko ndi umugenzi wigendera, ariko ndakubwira ijambo rimwe: ubwo ba nyokorome bazagutahira ubukwe mwana wanjye. Ariko mwana wanjye rero, dore ugiye kubaka urugo rwawe, wamenye ntuzaheze umugore wawe ku migambi y'urugo, kuko urugo ni umugore mwana wanjye. Inkono yanjye ko ndeba ishaje hakiri kare, mwana yayigurije muri iryo soko. Mwana wanjye rero, burya nanone umugore uri ku mutiba ntabura umutima. Mwana wanjye rero, ibyo uzabizirikane, uzagira urugo ruhire. Tungaho ukomeze ugire impagarike n'ubugingo, muzagira ubukwe bwiza, ndabyizeye, mba ndoga mbisibisi. Mwana wanjye rero, ndagarutse rwose, ndahari. Nari ngiye kwikebanura, mwana wanjye, ndakumva cyane. Naho se ubundi ko mukuru w'ijambo ari irindi? Ibyo nakubwiraga rero, urajya wirinda, kuko ntawujya mu ishyamba ngo abure ishyano akurayo. Ikindi kandi, nyina w'umukungu ntabyina nabi, ariko kandi ushaka kugabirwa n'umukungu uyaguhonyoye, ntugire uti gasyi. Ese inkono yanjye nayo irashaje? Ahubwo ugira uti: "Mutware, sinzi uko ikirenge cyanjye cyageze munsi y'icyawe." Maze rero, mwana wanjye, reka ncumbikire aha ngaha, maze mpene urubavu, dore ndashaje. Dore abazungu bageze mu Rwanda ngana n'akarumuna kawe kariya kagiye gutangira amashuri yisumbuye. Ngaho rero gira impagarike n'ubugingo, mwana wanjye. Mwana wanjye rero, ndaza ngo tuganire nk'uko wari wabyifuje. Ndabona mbonye akanya. Naho ku kibazo wari wambajije rero ku bijyanye no kuronka, nakubwiraga nti umunsi wagiye guhaha, nuramuka uronse, uduhisha kure, kuko ushyingura amurika aba yereka imbeba. Kandi rero ubwo nuramuka ubonye umurimo mu kazi ukora rero, urajya ugira amakenga kandi ugira ubwangamugayo, kuko ubyinana na mukeba ntahumbya, mwana wanjye. Hari ubwo wahura n'abagira ubucakura bakagukubaganira ibukuru. Mwana wanjye rero, uramenye. Ni amahoro, mwana wa nge. Hari hateye iminsi tutavugana. Reka n'intege z'ubusaza, utawihangana, nunshaka ntumbone, hari ubwo mba mfite intege nkeya, urabibona ko nshaje. Maze rero, mwana wanjye, ndakunda kukubwira mu migani. Yewe mwa, ndazanira igiti, ndabona niba ari itabi ritumye, niba ari inkono y'itabi yanjye imaze gusaza. Nuko mwana wanjye, nuko rero icyo nakubwiraga, urumiya rwameze inshuti mwana wanjye. Icyo nari nshatse kukubwira rero, abantu bahoze banga umugayo, ariko aho amafaranga yadukiye abantu barahemuka, barahemutse karahava. Burumve mwana wanjye rwose. Ikindi kandi, aho ushyinguye amagara ntuhashyira ubugi bw'icyuma. Ni ugushaka kukubwira ko ahantu uteze amakiriro ntukahangize, kandi uba ugomba kuharinda icyahangiza kindi. Nk'uko mwana wanjye, urajya untega amatwi rwose, tujye mpagarike n'ubugingo. Mwana wanjye rero, nkomeje kukubwira, nagiraga nti aho uniga uhasanga umuhogo. Nibyo bivuga ngo ntuzigere wangiza ikintu icyo ari cyo cyose wibwira ko nta mumaro gifite, ejo utazasanga kigufitiye akamaro. Naho kandi aho umukecuru atoye uruhindu ahita uruganda, aribyo bishaka kuvuga ngo nashaka kukubwira ko aho ugiriye amahirwe ntukagire ngo niko bizahora. Gira impagarike n'ubugingo rero mwana wanjye, ugire amahoro.